وَاجْعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ
rahmatullahi wa barakatuh ndashimira ibi bikorwa dufite ahangaha ku musigiti wa Simbwa bizatugeza kuri byinshi tuziga dusobanukirwa idini ari twebwe ari n'abaturanyi bose ari abantu babyariye muri urwo twese turashimira ibikorwa byabereye ahangaha ku musigiti ishuri umusigiti abana tuziga n'abakuru bazadoda natwe turabyishimiye abantu bo muri aka gace baziteza imbere basobanuke bari baraheze mu bujiji ariko rwose biradushimishije kuba tugiye gutera imbere natwe tukamenyekana abaterankunga turabashimira cyane alhamdulillah imana izabongerere kuko barakoze kutugeza kuri ibi byose amazina ni Badusenga Imana Valence ibikorwa twabyakize neza cyane kuko urabona ko byahinduye n'igice dutuyeho hagaragaye neza ikindi kandi bizadufasha mu bijyanye n'imyigishirize y'abana b'inshuke kuko turabyifuza ko iri shuri cyane cyane ryaba iy'imyuga ndetse rikaba na garidiyeni turabashimira cyane cyane bikomeye cyane kuko batugiriye neza kuri ibi bikorwa baduhaye biradushimishije cyane kandi bibaye bishoboka baduha n'akavuriro ndetse n'ishuri bakaryagura kugira ngo wenda n'uwa mbere ujye waboneke بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله nimugushimimana no gusabira intumwa y'Imana amahoro n'umugisha kadushime abafatanye bikorwa bacu batwubakije ino shuri ishuri ryiza ishuri ririho icyumba cya Qur'ani ishuri ririho icyumba cy'imyuga mu by'ukuri n'iby'agaciro twarabyishimiye abaturage barabyishimiye by'umwihariko twe nk'umuryango w'abasaba mu Rwanda muri kano karere ka Gatsibo ntabwo dufite bino bikorwa ahantu henshi ngaha ni aha kabiri mu karere nyuma y'umujyi wa Kiramuruzi Simbwa rero kano gace kacu nako twishimiye kukabayemo ishuri rya Qur'an ishuri ry'abantu bazigira mu myuga abantu bakicishije amashuri abana babyariye mu ngo kuba tugiye kubafasha mu buryo bwo kugira ubundi bumenyi bwatunga imiryango yabo n'iby'agaciro turashimira abafatanyabikorwa rero batandukanye bagiye bagira uruhare mu kuduha bino bikorwa bakatwubakira ino shuri by'ukuri Imana ibaha umugisha kandi tunabizeza ko iki gikorwa tuzakomeza tugisigasire n'ikiduhuza nabo imyaka yose kugira ngo mwabonye ko abaturage babyishimiye natwe muri rusange nk'ubuyobozi twabyishimiye kandi dusaba Imana ko buri wese yamuhembera uruhare yagize muri kino gikorwa murakoze cyane